turi kuvuga uburyo ki abantu cyane cyane abantu turi mu bihugu byo hanze dukunze kumva yuko amasengesho yacu yakumvikana ari uko twasengewe n'abandi bantu kandi ibintu byose arabivuga arangije abimbwe numva umwuka wera rwose arahamanya n'umutima wanjye kuko atari nibwo rero nasubira inyuma agenda baza mu bantu b'inshuti ku bw'amahirwe ngo akuwa bimuhaye arabintekereza ndanje ndamwandikira wa mukozi Imana ndabona ibi bintu muwa muri gutukisha umurimo w'Imana muwa muri gutuma abantu banga Imana ni gute uvuga ngo wowe ngo Imana yaguhaye nimero yanjye ngo muri iyi minsi ngo wasengaga ngo uzamu umugisha kubera kandi umugisha Imana izamu ntabwo izawuturuka ko isura mwangisha abantu Imana ndamubwira kuko nabwo nese impunzi nawe impunzi noneho n'umupapa ukuze mu by'ukuri icyo nari mbivugiye iyo nza kuba nanjye nshiduka nabwo tubona haleluya ntatamubwira ubwo nk'abantu yahenda ibyifuzo ugakaba atangiye tukajya tugenda dusengera dusengerana ntabwo ubunza aho mbibabye abantu b'imana mu buzima bw'ubugingo dukwiriye ubwenge ubwenge bw'imana nk'uko nabibasomeye buraboneye n'ubw'amahoro ntabwo ubwenge bw'imana bugenda buhabanye n'ijambo ry'imana ntabwo bihabanye Yesu ashimwe amen karibu rero tunejejwe bene data no kongera gusangira muri wa mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'imana ni umwanya rero udasanzwe cyangwa se ni ibintu tutanamenyereye cyane uyu munsi dufite umushyitsi mado mu by'ukuri abantu benshi basanzwe bamuzi mu ivugabutumwa ntabwo ari ubwa mbere kuko ni umukozi w'imana uyu munsi rero twifuje kumutumira kugira ngo aze kutuganiriza ku magambo y'Imana cyane cyane ko ubwoko bw'Imana twabonye dufite ubukene mu bintu byerekeranye n'ijambo ry'Imana niyo mpamvu rero kuri uyu munsi twifuje ko Mado yaza katuganiriza ku magambo y'Imana umutwe w'amagambo avuga ngo ubwoko bwanjye burimbuwe buzize kutamenya ubwoko bw'Imana burimbuwe buzize kutamenya turaza guha umwanya uhagije Mado kugira ngo atuganirize kuri ayo magambo ariko cyane cyane avuga ngo tugire uwo mutwaro Mado ni umuntu dusanzwe dukorana umurimo w'Imana twagiye tubigana cyane dushingiye no kureba ku bintu bikunze kuboneka cyane cyane ku bantu baba mu hanze y'u Rwanda abanyarwanda baba hanze cyangwa se abantu mu bihugu mu biyaga bigari baba hanze ibihugu byabo uburyo ki mu by'ukuri bashobora kugira ingorane zo kurimbuka kubera kutamenya neza iki ijambo ry'Imana ritubikiye cyangwa se amasezerano y'Imana ku buzima bwacu. Rero mbere uko twinjira muri uwo mwanya wo kugira ngo tuganire kuri ayo magambo y'Imana reka tubanze dufata akanya gato dusenge Imana reka dusenge Uwiteka Imana yacu Imana nkuru Imana igira neza kandi Imana ikiranuka Imana y'urukundo rwinshi n'ubushobozi uri Imana iriho yahozeho kandi izahoraho izina ryawe nirishimwe kandi izina ryawe nirihimbazwe tugushimiye uyu mwanya mwiza kugira ngo tukumve ijambo ryawe bana twimenye ubukene dusanga dukwiriye kumenya kuko ijambo ryavuga ngo nitumenya abantu nibamenya bakamenya ukuri bazabaturwa uko niko ijambo ry'Imana riri uduhe kumenya ukuri ko mu ijambo ryawe kugira ngo tubohoke tubohokere kugukorera tubohokere kugukurikira tubohokere kumenya inzira nyakuri urakoze rero tugushimiye umujawe waranditse kuri uyu munsi turamusengiye kugira ngo umukoreshe iby'ubutware avuga avugishijwe nawe ntaba ari we umwuka wera w'Imana mube hari mwinshi cyane akubera igikoresho kugira ngo imitima y'abantu ibohoke kandi imitima y'abantu imenye ubugingo bw'abantu bohoke urakoze turagushimiye rero ni mu izina rya Yesu amen amen Mado turakwakiriye rero muri uyu mwanya mwiza cyane urakoze cyane ni karibu rwose urabizi twagiye dukorana umurimo w'Imana ntabwo ari ibyo uyu munsi gusa gukorera Imana ni umugisha twahawe mu by'ukuri kuva turi batoya navuga ngo rero dukwiriye gukomeza nubwo twageze muri ibihugu by'amahanga ariko dukwiriye gukomeza gukorera Imana kuko nta kiruhuko gihari rero ubizi kuri uyu munsi nari nabiguteguje nkubwira ko nifuza ko wazaza ukaganirira abantu b'Imana ku magambo avuga uburyo ki ubwoko bw'Imana burimbuwe cyangwa se buyobejwe no kutamenya Imana ishimwe no kutamenya n'iki Imana ibutekerezaho ni migambi ki Imana ifite ku bantu bayo n'iki Imana ishaka ko abantu bamenya
ubwo nagira ngo nguha akanya gato bibanze utuintroduize ni buryo ki ubwoko bw'Imana bushobora kurimbuka buzize kutamenya, wenda turagenda tugira ibindi bibazo tugenda tukubaza tubariza bene data wenda kugira ngo turusheho gusobanukirwa, ariko reka nguhe umwanya mbere yuko ngugu hari ko reka mbanze ngusomere wenda iri jambo twishingikirijeho riri muri Hoseya igice cya kane ku murongo wa gatandatu. Ndarisoma gusa hanyuma wowe urahita winjira mu mwanya wo kugira ngo iryo jambo ry'Imana urituganirizeho cyangwa se nandi magambo Imana yagishyira gushyira ku mutima kugira ngo turusheho gusobanukirwa ni gute abantu b'Imana bashobora kwisanga bari mu nzira yo kuyoba, bari mu nzira yo kurimbuka, kubera ko hari ibintu batasobanukiwe kandi byose bihishwe mu ijambo ry'Imana. Hoseya igice cya kane umurongo wa gatandatu baravuga ngo ubwoko bwanjye burimbuye buzize kutagira ubwenge, ubwo uretse ubwenge nanjye nzakureka we kumbera umutambyi, ubwo wibagiwe amategeko y'Imana yawe nanjye nzibagirwa abana bawe. Turi ku ijambo rivuga ngo ubwoko bwanjye burimbuye buzira kutagira ubwenge. Karibu Madono kutubwira kubwira ijambo. Yesu aguha umugisha Violette, kandi nanjye numvise nezererewe Imana impaye uyu mwanya kugira ngo twongere tuganire na bene data abandi badukurikiye, twongere twibukiranye iby'uru rugendo, ariko cyane cyane tuvuga kuri iri jambo Hoseya yavuze mu buhanuzi bwa Hoseya, avuga ati ubwoko bw'Imana burimbuwe no kutamenya cyangwa burimbuwe no kubura ubwenge. Kuri intego nkuru y'Imana kuva mu irema ry'isi ni ukugira ngo igire neza abantu, kandi mu buryo bwo kubagirira neza ni ukugira ngo abantu barusheho kuyimenya, abantu barusheho kwisobanukirwa, abantu babone kugira neza kwayo kandi babeho ubuzima yateguye kera kugira ngo abantu bagendere mu mugambi wayo, babe mu buzima Imana yabiteguriye ari kunezerwa. Kwa Kristo rero Yesu amaze kuza mu isi akadupfira, yakoze umurimo ukomeye. Uriya murimo Kristo yakoze ni wo murimo ukomeye mu buryo bw'agakiza. Yiherereza amahanga yose, yishyiraho ibyaha byacu, kuko tuzi ko aho Adamu na Eva bamaze gucumurira baretse burundu, ahubwo Imana yaravuze ati reka nshakishe ubundi umwana w'umuntu nongere mwigarurire, nongere habanza Imana ibanza kugerageresha amategeko mu gihe cya ba Mose. Imana ishyira Abisirayeli amategeko ujye mugira gutya, mugire gutya, mugire gutya. Aya mategeko ni menshi, nubwo turi kuvuga amategeko icumi hariho n'andi mategeko Imana yashyizeho byose kugira ngo Imana irebe ko yakongera kwiyegereza. Ariko muri kamere y'umuntu icyaha kimaze kwinjira amategeko, rero icyo dukubiyemo uko umuntu aho arushaho kugenda ajya kw'Imana yera, kuko icyo amategeko yagiye Imana yashyiraga ngo ntukibe, ntukice, ari uburyo bwo kugira ngo Imana ubundi amategeko abeho kugira ngo atwere ku buryo Imana yo ikiranga, twebwe turi abanyarwanda. Kuko umuntu muri kamere ya kimuntu nayo arahunanira, ntiyabasha kuyubahiriza. Haba hari muri ayo mategeko hariho n'ibitambo. Imana ikavuga ati nukora iki cyaha uyu muntu ajya atamba ibitambo ibi n'ibi. Ibyo bintu byose, iyo nzira yose Imana yagira ngo irebe ko umuntu yakongera kugaruka mu ishusho nziza yamuremye, mu buryo bwiza yamuremye, umugambi Imana yari imufite, kuko Imana ireba. Ariko urugero rwo kwera kw'Imana, umuntu yaragutakaje cyangwa igihe yacumuraga muri Adamu muri Edeni, ariko Imana kuko ari urukundo ikomeza gushakisha uburyo wa muntu yongera agasubirana kwera kwayo uko Imana ibasha kwemera biranga. Byihuse rero bigera kuri Yesu, amategeko aranga, ibitambo biranga, umuntu akomeza aba wa wundi. Yesu rero nibwo yaje kuza mu isi yemera kwishyiraho ibyaha byacu ngo ahinduke igitambo kimwe kizima. Imana ishima idukuraho urubanza
ku buryo umuntu wese ahagaze muri Kristo abahagaze mu gukiranuka Imana yemera. Ati iyo nkurebeye muri Kristo uba wujuje gukiranuka twitwa abakiranutsi. Dusubiye inyuma rero muri Hoseya, haya aya magambo Hoseya yavuze. Ngira ngo niba wabyisoma na biriya bice bindi bibanza no mu buhanuzi, Hoseya Imana yamutegetse gushaka amaraya. Ariko ni ibintu biri ni nka kirazira niko nabyita. Imana ibikore kugira ngo yereke abantu uburyo Abisirayeli babaye babi. Kugeza ubwo bafite isura y'uburaya y'indaya imbere y'Imana. Ni ukuvuga ngo Imana yari yarabigaruriye ibahindura ubwoko ibagirira neza duhereye kera ikibakura no muri Egiputa igenda ibigaragariza imirimo n'ibitangaza. Ariko Abisirayeli barayinanira bakagenda bakishakira ibindi bigirwamana, bakishakira izindi mana z'abanyamahanga. Imana ikababuza ngo ntimugire gutya, bagahindukira bagakora gutya. Imana birayibabaza, Imana ikabafata nk'ubusambanyi. Ubusambanyi ni igihe cyose ugiye ku ruhande rw'ibyo wasezeranye cyangwa ibyo wemerewe n'amabwiriza, nko kubashakanye. Imana rero igereranya icyo gihe Abisirayeli n'indaya cyangwa nk'ubwo buryo Hoseya yagiye gushakamo maraya. Igihe nimusobanurira nono muri Hoseya babivugaho cyane bakabidetaya uburyo Abisirayeli babaye babi. Ririya jambo wadusomeye rero niyo bavuze ngo ubwenge ubwoko bwanjye burimbuwe buzize kutagira ubwenge. Nono rero Imana iranadekera ati ubwo uretse ubwenge nanjye nzakureka we kumbera umutambyi. Ubwo wibagiwe amategeko y'Imana yawe nanjye nzibagirwa abana bawe. Mu by'ukuri muri Yobu niho havuga ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Abisirayeli icyaha nabo bakoze ni ukugomera Imana, ni ukutayubaha, ni ukureka ijambo ryayo. Igihe cyose turi mu ruhande rudakurikiza ijambo ry'Imana, igihe cyose tutubahiriza iby'Imana yaduhaye, tuba twanze ubwenge, kuko ubwenge ni ukubaha Uwiteka. Mu migani bagenda basobanura ubwenge mu bintu bitandukanye, kugeza n'aho tubona ko ubwenge ubwe niwe Kristo. Noneho ijambo ry'Imana muri Yakobo ibice bitatu mirongo cumi na karindwi ho bakanasobanura ko ati noneho reka tubereke ubwo bwenge bw'Imana ukuntu bumeze. Bavuga ngo ubwenge buva mu ijuru, irya mbere buraboneye kandi ni ubw'amahoro, ni ubw'ineza, bwemererwa kugirwa inama, bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza, butarobanura ku butoni kandi butagira uburyarya. Ubwo ni bwo bwenge buva mu ijuru. Twabihuza na ririya jambo Hoseya yavuze ngo ubwenge ubwoko bwanjye burimbuwe buzize kutagira ubwenge. Ni nk'aho navuga ngo ubwoko bw'Imana burimbuwe no kuba ibyabo bitaboneye, kuko ubwenge bw'Imana buraboneye. Niba barimbuwe no kuba badafite ubwenge, ni ukuvuga ngo muri bo nta kubonera kurimo, muri bo nta mahoro arimo, muri bo nta neza irimo, nta kwemera kugirwa inama kurimo, nta mbabazi, nta mbuto nziza, nta barobanura ku butoni buzuye uburyarya. Uko niko nabisobanura muri ya jambo nshatse kubihuza n'iri jambo ryo muri Yakobo, nkanabihuza n'uko Bibiliya ivuga muri Yobu ngo Imana ibwira umuntu ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Iyo wubashye Uwiteka wubahiriza amabwiriza, wubahiriza ibiri muri iri jambo ry'Imana. Muri iri jambo ry'Imana rero niwo wuzuye ubwenge bw'Imana, kandi ibikubiye muri iri jambo biraboneye, ni iby'amahoro, ni iby'Imana, byemera kugirwa inama. Aya magambo arakomeye kuko usanga abenshi dukizwa tuba ngo twizeye Yesu tumwakire nk'umukiza w'ubugingo bwacu, ariko ubuzima bwacu ukabona ntabwo bugendera mu ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu uzasanga kenshi ibyo abakristo twe tuvuga bihabanye n'ibyo dukora. Kubera iki? Kubera ko tutinjiye mu ijambo ry'Imana ngo twereke kubaha Uwiteka ibyo ari byo, ritwereke ubwenge bw'Imana. Kandi ikibazo aho ngaho, ego, mu by'ukuri ayo magambo uri kuvuga ni amagambo akomeye cyane. Wenda kugira ngo tuze gufasha abantu baribuze kumva kino kiganiro, kuko turifuza kuvoma ibintu byinshi muri aya magambo. Utanze ingero nyinshi cyane,
ariko numvisemo ibintu bibiri bibaye nk'ibinkora ku mutima cyane kandi numva birakomeye aho wabanje gusobanurira uriya muhanuzi Hoseya uburyo Imana yamukoresheje imubwira gukina kwa gitinga nk'umugabo ushaka maraya kugeza ubwo igihe Imana yarebaga ubwoko bw'Abisirayeli ikababona nk'abamaraya ugera ahantu turatubwiye uti bwanze ubwoko bw'Imana bwanze gukurikiza ni ukuvuga ngo ikintu numvisemo ni ukuvuga ngo harimo no guhitamo cyo iri jambo ryatubwira ubwenge bw'Imana cyangwa se amategeko y'Imana mbese mu bintu numvisemo sinzura ndagira ngo dufashe kubyumva neza ni ukuvuga ngo harimo no guhitamo kuko kuba ubuzima bw'ubumaraya akenshi ni ihitamo ry'umuntu ndagira ngo udufashe kumva ni gute ukuntu umuntu ashobora guhitamo bene ibyo bintu akanga kumva no gukurikiza amategeko y'Imana cyangwa se amagambo y'Imana kugeza igihe umuntu Imana imureka mubona ari nk'amaraya ya mu rukundo rw'Imana Imana yaturemanye uburenganzira bwo guhitamo Imana iduha ibyiza ikabitwereka ariko nta muntu ibihatira ngo agakiza ka Kristo karahari ineza y'Imana irahari ariko umuntu ku giti cye ni we ubihitamo iyo ubyanze ntabwo Imana iguhata ariko irabiguha ikabikwereka kaba ati dore ngibi mbishyize imbere yawe n'ijambo ry'Imana rivuga ngo dore ngo imbere yawe mbashyize inzira ebyiri ngo nuhitamo umugisha uzawubona nuhitamo umuvumo uzawubona Abisirayeli rero Imana yashyize amategeko imbere yabo irabereka ngo nugira gutya nzaguha umugisha mugende mu mbere ubwoko nanjye mbabera Imana nzabaheka imvizi zarinda ziburuyenze Imana ibaha ibintu byinshi ibakorera n'ibitangaza no bo inabibakorera amaso ku maso duhereye gusa no mu nzira iva mu Egiputa ijya i Kanani biriya bitangaza babonye nta bantu benshi bo gukurikije baba barabibonye Imana yabagaburiye barashonje batera hejuru Imana ikabaha amana bavuga ati inyota Imana ikabaha amazi biriya byose byari uburyo Imana yiyerekanaga muri bo ko ari Imana yabo irangije rero yumvaga hejuru y'ibyo bintu byose bakorera urukundo rwinshi bakunda ineza yayo bakagombye nayo kubaho nta yindi Imana bizera atariyo kubaho ubuzima bwayiyeguriye bakuba ati nta yindi Imana itari Imana ya Isirayeli itari ya Aburahamu itari ya Isaka na Yakobo ariko Imana ikajya kubona ikabona ngo bifatanije n'andi mahanga yababujije kandi ati ubu bwoko ntimuzabane nabo bwacya ikabona ba bantu yabwi yababamegire neza baratinyutse bashingira ngo n'andi mahanga bagirana amasezerano n'andi mahanga bikubise imbere y'ibigirwamana uzi neza ko bakiri no mu butayu aroni yabacuriye iriyanyana ngo barayisenga icyakimasa nibikwereka iteka uburyo Imana ntako itari yageze yagiye ibiyereka ibaza ariko kuba igicu inkingi y'igicu iri imbere y'abantu nijoro rigahinduka y'umuriro ikababera itara bagatambuka byonyine ku giti cyanjye natekereza ni uko umuntu ateye reba uhagaze imbere y'inyanja itukura ukabona abafarao baragukurikira aha n'aha ni imisozi wajya kubona ukuntu ya nyanja ihindutse umuhanda uratambutse mu by'ukuri mu bitekerezo bya kimuntu bavuga ati nta yindi mana nakwiyegurira ariko bwacya Imana ikajya kubona ikabona baratinyutse bakoze ibitandukanye n'ibyabwiye niyo mpamvu no mu gihe cya Hoseya yababaraga nk'indaya kubera iki Imana niyo mana yabo niyo yari nk'umugabo wabo umugeni akaba ari ryo toro ryayo ariko iyo barengeraga bagafata abandi banyamahanga bakajya mu zindi mana ni nko kuyibangikanya ni nko kuyi mu mvugo y'ubu ni nko gutendeka cyangwa kuyica inyuma icyo gihe bakagira iyo sura y'uburaya aho ndumva mpagize akindi kibazo kuko mu by'ukuri birumvikana ko babaga barabibwiwe mbere bakaba barabibwiwe ati ntimuzifatanye n'andi moko ntimuzakurikize ntimuzakurikira izindi mana z'andi mahanga ariko byarangira bagahitamo bagakurikira izo mana z'andi mahanga nagira ngo iri jambo turizane udufashe turizane turishyira mu buzima bwacu bw'uyu munsi tuganira mado mu by'ukuri Imana yadufashije kugira ngo tugere muri bihugu by'amahanga uri muri Amerika kandi muri Canada kugira ngo habeho
uburyo bwivuga butumwa kandi njye nemera ko nta kintu Imana igikora kubusa kubura aho ngaho kuba ndi hano hariho impamvu nibuka twigeze kugana mu minsi yashe turi kuvuga uburyo ki abantu cyane cyane abantu turi mu bihugu byo hanze dukunze kumva yuko amasengesho yacu yakumvikana ari uko twasengewe n'abandi bantu kandi buka ko ni naho nayise nkubwa nti ndumva ngize ikifuzo ko ya magambo twazayaganiraho ibi bintu twabihuza gute n'ubu buzima bw'abakristo bo mu mahanga cyangwa se abantu bo mu mahanga bumva ko mu byukuri Imana yajya kubumva cyangwa se bumva ko hakwiriye kuba abandi bantu bakwiriye kubahagarara bakabagira imbere y'Imana kubasengera kubafasha ari naho twanahere tuvuga tutira ijambo nyamara abantu ntibazi ko buryo Imana iri hafi yabo kuruta uko babitekerezaga nyamara abantu bashobora na kugira ibyago bakarimbuka kubera ko batamenye neza batasobanukiwe ko burya Imana iri hafi yabo nkuko maze kubivuga nyamara bari barabibwiye mu magambo y'Imana ko Imana ibana nabo ko nibitoza kuyikurikira itazabahana nkuko yagiye bibwirwa ku gabisere mu butayu kandi nkuko yifite mu mugambo yo kuvisiyari mukavuga ati muzaba abantu banje nange nzaba Imana yanyu ariko kondisiyoni zingize nuko muzakurikiriza inzira niki gitumye abantu muri iyi minsi ya none muri rusange yo tuvuga tuba tuvuga kugira ngo ibintu bigira abantu bifasha ibi bintu twabihuza gute n'ibyo bintu kuko mu byukuri biteye ubwoba kubona Imana ivuga ngo ngiyewe niyereka umuntu wese ushaka sinkeneye indetermediary sinkeneye umuntu wese ushaka numwete wese uko yabameze kose arambona aya magambo yo kuba abantu b'Imana barimbuwe bazize no kutamenya cyangwa se byo hitamo ese nuko batabimenye koko ese na mahitamo bakoze kugira ngo biyorohereze ubuzima ese aho bari yabwoko bwa bisi impamvu bwetagamo gukurikiriza indi mana gukurikira abanyamahanga aho nuko kugira ngo biyorohereze ubuzima mu buryo bwa bijyanye nuko bumva biryoheye amatwi yabo nagira ngo dufashe kuri icyo kuri iyo ngingo mu byukuri udufashe tugerageze kubyumva ni karibu urakoze cyane Violette ubundi umuntu muri kamere umuntu agira umwuka w'ubwigenge igihe cyose iyo ubwira umuntu natwe turababyeyi igihe cyose ubwira umwana ngo ntukore hariya wagira ngo umubwiye ngo hakore ahita yumva muri we yuzuye gushaka kuhakora n'abana b'abantu nuko duteye mu byukuri iyo Imana yabuzaga abantu ngo nimukifatanye n'aba ntabwo Imana ari inyeshyari ntabwo ari kubabazwa n'uko abandi bari kwifatanya n'abandi ntacyo bitwaye ahubwo Imana yarebaga ibyago bizaba kuri abo bantu nibamara kwifatanya n'abari ikabona ikibi kibirimo noneho Imana yo kubwo urukundo rwayo n'ububyeyi ikabati ntimuzifatanye n'abari kuko bamaraga kwifatanya nabo bakabamaramo imbaraga bakabibagiza urukundo rw'Imana bakabacogoza bakanahindukira bakagenda babica bikaza n'umuvumo ku gihugu Imana rero yarebaga izo ngaruka zose ikabati ibi bintu ni bibi kwifatanya na buriya bwoko ni bibi ntimuzifatanye nabo ikababuza ibintu kare no mu buzima bwacu bwa Gikristo iyi Imana itubwiye mu ijambo ryayo ariho wahisha ubwenge bwayo mugire gutyo iteka umwuka wa kamere ubushaka ngo dukore ikinyuranyo cyabyo kubera iki icyaha kimwe cyo kutizera buri gihe ukumva Imana niba ikubwiye ngo wigira gutyo ukumva ntuyifitiye icyizere kuko ibikoranye urukundo nta kindi kibazo n'ubuzima rero bw'ibihugu byano tubamo yenda nuko tuba tuvuze ko abantu bumva basengerwa bagira gute ni umwuka wo kutizera mu by'ukuri Kristo amaze kujya ku musaraba umwenda wakingiriza agahera waratabutse bivuga ngo buri wese afite uburenganzira bwo kuba wakwegera Imana kandi mu kwegera Imana ntibigira formule zidasanzwe umutima umenetse ushaka Imana uyikeneye ushobora no kuza ukakoresha amagambo abiri Imana kuko yo iba yarebye umutima wazanye ikakumva ariko naho ubuzima tubayemo umuntu ashobora kubona umuntu avuga hariya ubona akaba yambonye avuga akaba ati uriya mubyeyi uriya nsengeye ririya sengesho ntabwo ryagira inzitizi noneho ukumva wowe iryawe nturyizeye ukumva Imana ntuyihaye icyizere cyo kuba yabasha kumva ibyawe kuba byayinezeza ibyo bintu rero bigakurura umwuka wo kutaba mu mwanya mwiza wo kwizera Imana noneho rero icyo bitera rero
niho umuntu nyina amera nk'indaya byange twavuze bya maraya bya Hoseya ukumva hari abandi bantu ukumva hari abandi bantu bagiye hagati yawe n'Imana ukumva hari abandi bantu bagukorera ikintu kugira ngo ugere imbere y'Imana bigira agaciro ubwo rero nta kindi kibitera nta kindi kibikurura bituma abantu bizanira ibindi bintu nk'urugero ugasanga umuntu avuga ati "Je hari umuhanuzi uri i Rwanda niwe nabwira kansengera hari umuntu nabonye kuri YouTube niwe muntu wamfasha nkabanda hamagaye Viore hari umuntuzi w'umutumishi umuntu wansengera mu byukuri iyo wumva hari umwenda ushyize hagati yawe n'Imana ukumva hari ikindi kintu uzanye cyakugererayo uba watangiye yanzira nk'iy'Abisirayeli yo gushaka akandi kayira kandi ijambo ry'Imana ubwaryo ritwemerera tugomba kwigererayo twigererayo ubwo burenganzira Imana yabuduhaye kandi iravuga iti nta hantu nta uwari we wese wowe uza n'umutima umenetse uze buriya niyo mpamvu Pawulo mu bintu byose uzarebe mu nzandiko cyane cyane mu Efeso niwe yavugaga ngo akabwira abantu ngo abashimira Imana urudaca akabasabira ariko kwa ngo mbasabira kugira ngo mumenye imbaraga ziri muri we mumenye ubushobozi muri we aba bantu bamenye Kristo ntabwo birabyo hirya babitekereza igitera rero abantu uwo mwuka wo kutizera uwo mwuka wo gushakira handi n'urugero rwo kwizera Imana bafite kandi ntushobora kwizera Imana udasoma neza ibyanditswe ngo umenye amasezerano y'Imana arimo umenye ko ijambo ry'Imana rihari ryaguteguriwe ryagutegekewe Imana ifite ibintu byinshi iteganya ku buzima bwawe nyama nabo abo bantu bahariya nabo hari giye bavuga ati eh uriya muntu namubonye wamugutu uzansenya ati rwose ndagusengera ati nayitatu ushonje agahita avuga ati ngewe rero ndakugira ku musozi ni iminsi itatu nanjye ume yenda agahita ati nta kibazo abenshi bahita bati nta kibazo ubwo kaba ufata imbonye umuntu uzansengera ukumva ko amasengesho yawe ntabwo ari bugere ku Mana hadaciye mu ndi muntu wo kugufasha wa muntu nawe ntumureba ntakuzi akenshi ndo wanamurangiwe cyazakubwira abenshi gihe bamaze kubona muravugana ati kwa gatanu nzazamuka wajya kuno kabona kwa gatanu mu gitondo atero ati rwose atubwo tuvugana umwana wanjye bamurukanye ku ishuri none rero rwose mbese agapresentatumugado atubwo ese minerivari nanga uti ni ibihumbi ijana umuntu agahita bibara n'akabatudorari ijana umuntu w'Imana ugiye kunsengera akabara tukunagiye wa muntu nawe agatangira ari wowe ntusenze wa muntu ntuzi niba gusengeye ntabwo uzi ibyarimo ikindi kandi ntabwo buri umuntu azagusengera bihwanye nuko we wakwisengera kuko ni wowe uzi umutwaro w'ibyo ufite ni wowe ukeneye Imana kandi ntabwo tujya n'imbere y'Imana ari ibyifuzo bisanzwe gusa no kugira ngo ugire umubano n'Imana none se niba ushaka kugira ubusabane n'Imana ukaba none wifuza ko hari undi muntu ukugirayo ntabwo ubwo busabane wabugira ubu niba ndi inshuti yawe Violette ngomba kukuvugisha tuganira amabanga ninshyira mu undi muntu wa gatatu nawe wumve uwo mubano wanjye nawe ukumura bubaye biraba byivanze ariko Imana yo yashakaga no ku Isiraheli baze direct irahari yagiye ibiyereka ariko bo rimwe na rimwe bashyiramo ibigirwamana watambitse mu ndi muntu rimwe na rimwe bisha amasezerano kuko ni korona abo bantu bumva bahanuza guhanuza ntabwo ari bibi abahanuzi ntabwo ari babi ariko igihe cyose ushaka kubashyira mu mwanya uwo kuba wabana n'Imana ntabwo ari nababandi rero nabo hari giye babikora kwati hari ahantu tuhabonye isoko niyo mpamvu n'ijambo ry'Imana ko ubwoko bw'Imana abenshi buzarimburwa no kubura ubwenge nuko ko ubwenge bw'Imana buba bwatangiye kubura muri wowe ijambo ry'Imana ridusobanura ko umwenda wakingirizaga hagati waratabutse ubu twese dushobora kwigererayo nkagenda nkabwira n'Imana amagambo abiri nkabigana Imana ndagukunda ariko ndi umunyantege nke ibyo biri Imana ibyo cyane ariko ninza gashyiramo undi muntu abantu none nabo hari igihe babikoze basigaye kora nka business ikintu cya mbere bitera byangisha abantu Imana
nutanga amafaranga bakagusengera yende bakanakubwira ibitari byo umuntu akabireba akabati buri amaduwa amubwira akabariza amakuru akambwira ibintu bitari byo akansezeranya amasezerano ntategereza nkayaho ni kuba ko ntasanzwe nsenga kuba ko ntakunda gusenga kuba ko numva ari abandi bangirayo icyambere cyo umubano wanjye n'Imana uzabuciriritse bityo ibizabaho bizatuma numva Imana nyanze tuka ntayo iyo Imana abantu banasenga ntisubize Imana yambwiye ko izanzamura imyaka 10 kabiri ashize umuntu yabibwiye nta kintu Imana yambwiye ko izamura urubyaro imyaka 20 kabiri ashize hari uwo yabibwiye Imana yavuze ko izangarura umugabo wananiye akaba nta byasubiye hari umuntu yabibwiye nanza nk'abantuzi n'ibindi ntarebe wa muhanuzi ngo namwange kuko intego ya Satani ni ukukwangisha Imana yanga Imana avuga ati Imana irabeshya ati barabarukore ati ha ati uriya kuyabimubaye ati bari abantu barabeshya nanga Imana nyivumbureho nigendere ngende mu bindi bigirwamana mbe mbaye nanjye nka kwa kundi Imana ibona Abisirayeli babaye abasambanyi bimikiye izindi Imana kwa ko batigeze bayegera mu by'ukuri ijambo ry'Imana rirahagije kuba ryatwigisha n'Abisirayeli bemera bakumva amategeko y'Imana bakayemerera bari kugera kuri byiza byinshi n'ubu bafite umugisha none iyo hiyongeraho kubaha Imana batarinze bajya kugira ndaguha urugero ruto nshaka gutangaho nigeze kugira ngo gutya nicaye mbona message iturutse mu Rwanda nimero ntazi buno umuntu aranyandikiye ati nari maze iminsi mu masengesho iminsi 7 ati Imana nimpaye nimero zawe ati kandi irambwiye ngo kubera ukuntu witwaye mu mahanga ukikomeza ku Mana nguhaye imigisha umurundo nimara kubisoma sinigeze rwose ngira na gato ko ati hari ruhi ibi bintu nibyo ahubwo numvise muri nge umwuka wera mbi ati na ibi bintu ntabwo ari byo Imana ifata nimero iyihe umuntu umuntu ntanze ntaje gutaka kamera ubu bw'Imana tubanye yaca no mubandi simbi hakana ariko uyu mugisha ibi bintu ivuze ndumva yabinyibwirira numva ngize amatsiko ndeba kuri profile mbonye ifoto ngira amahirwe nyoherereza abantu abantu nzi bakunda gusenga mu muhanuzi ese iyo umuntu ari umuzi wa mbere ati ntawe nzi wa kabiri wa gatatu ati umuntu ndamuzi ni umuzi ikintu cyantunguye ati rwose uyu muntu muri iki cyumweru gishize twaye amana mu giterane tujya impaka avuga ukuntu abantu mugira mu mahanga mukagwa mukitandukanya mugakora ibyaha noneho rero bitewe n'amateraniro twasengeragamo hari uburyo abazi umuntu ngo wambara utya wisiga utya n'ibiki noneho wagera mu mahanga wabihindura bakatubwira mu ntagicishijwe uwo muntu rero ngo aravuga ati yati uyu muntu ndabona uko yari ari mu Rwanda yasaga nta bintu yahinduye no mu mahanga niko ari ati arangije ngo baraburana baburanaga bati abantu benshi bakajya mu mahanga iyo bageze hanze baragwa undi ati gyari ubwo nzi ugikomeye ikiguma wawundi nibwa muhaye ifoto yanyu ngo yabonye bati gyari umuntu mu mpenzi ajya musengera musabira umugisha undi ayitanga agira ngo agiye guha umuntu umwe ngo nimero ngo ajya asabira umugisha naho type ayisabona imari abonye nimero yanjye yaranditse ati rwose ibiki n'ibiki ati Imana yakumbwiye ati nimero yawe ibintu byose arabivuga arangije abimbwe numva umwuka wera rwose arahamanya n'umutima wanjye ko atari byo nibwo rero nasubira inyuma agenda abaza mu bantu b'inshuti ku bw'amahirwe ngo akuwa bimubaye arabintekereza ndangije ndamwandikira wa mukozi Imana ndabandi ibi bintu muwa muri gutukisha umurimo w'Imana muwa muri kwi gutuma abantu banga Imana ni gute uvuga ngo wowe ngo Imana yaguhaye nimero yanjye ngo muri iyi minsi ngo wasengaga ngo izamu umugisha kubera kandi umugisha Imana izamu ntabwo izawuturuka ko isura navanye Rwanda ariyo ngifite hano kuko ntabwo isura ariyo Imana impera umugisha ahubwo Imana izampera umugisha kuko nakurikije ibyanditswe mu ijambo ry'Imana ngeraho ntaba nkiri mu murongo Imana yifuza muyobya abantu ntimukajye mwica ijambo ry'Imana ntimukajye mwangisha abantu Imana ndamubwira kuko nabwo nese mpuzi nawe mpunzi noneho nanakubwiye ngo ubugure hari umuntu ukuze n'umupapa ukuze mu by'ukuri icyo nari mbivugiye iyo nza kuba nanjye nshiduka nabwo utabona haleluya nkahita mubwira ubwo nk'abantu yahenda ibyifuzo ugakaba atangiye tukajya tugenda dusengera dusengerana ntabwo ubunza aho mbiba abantu b'Imana mu buzima bw'ubugingo dukwiriye ubwenge ubwenge bw'Imana nk'uko nabibasomeye buraboneye n'ubw'amahoro ntabwo ubwenge bw'Imana bugenda buhabanye n'ijambo ry'Imana
ntabwo bihabanye ntabwo bihabanye ibi bihuguro byo hanze ikibazo kinini dufite mu by'ukuri abantu bakunda imana bagira nanu hanze ukabona abagifite ishyaka n'inyota ariko ugasanga kenshi barumva bati uko ibihe twabigiraga iriya ba bantu twasenganye ba bantu twaba nibo bafite imana mbese ukamera ngo reka nongere njye kurahu ni byiza turahure twumve ijambo ry'imana ariko imana igendana natwe ijambo ry'imana ntihagije ubwenge bw'imana burahari bwana abana nawe hano ukamenya gutandukanya icyiza n'ikibi ukaba ati ibi ntabwo mbikwiriye muri ibi bihugu ibi sinkwiye kubigenderamo izi nzira sinkwiye kuzigenderamo imana ibasha kuguhishura ijambo ry'imana rirutaho niyo mpamvu ubwoko bw'imana iyo ijambo ririmo ngo burimbuwe no kubura ubwenge ntabwo burimbuwe no kuba butarabonye agakiza ntiburimbuwe n'uko butabonye kristo ntiburimbuwe n'uko umwuka wera atabonetse burimbuwe no kutamenya ubwenge ubwenge kutamenya gusobanura iby'ijambo ry'imana kudasoma ijambo ry'imana ngo bamenye iby'ibihe tugezeho kutamenya kugenzuza ibintu byose ijambo ry'imana niko kubura ubwenge niyo mpamvu abantu b'imana umara gukizwa ariko ubugingo ntibukomere inzira y'agakiza ntikomeze abantu bakagenda bagwagwana kuko babuze umwanya wo kujya gucukura mu bwenge ngo ubwo ariko ibi bintu byose numva nibyo hari abantu bo mu abantu b'i Beroya ngo nibo bajyaga bumva ubutumwa intumwa zabwirizaga ariko bakaza gusubira mu byanditswe bakajya kureba ko niba bya bindi b'abantu bavuze bihuye natwe rero ubwenge bw'imana ni icyo budusaba kugenzuza ijambo ry'imana ibintu byose mado ibintu uri kuvuga ni amagambo akomeye cyane icyampa abantu benshi bikagera ku bantu benshi numva bishobora kugira ikintu byamarira abantu reka mpere kuri ayo magambo y'abantu b'i Beroya urabyibuka nyine Pawulo yajyaga agenda diployinga n'abandi bana n'abakozi bakoranaga umurimo w'imana bamwe akabasiga ikirete abandi akabohereza hehe kenshi muri za Efeso na hehe ingendo za Pawulo yagiye akora z'ivugabutumwa yagendaga avuga ubutumwa ahantu henshi ariko ngo iyo bageze i Beroya ngo abantu bongo bashishikariraga kugenzura kandi ibyo babwiwe byose bakabigenzuza ijambo ry'imana biriya bintu byaramfashije cyane noneho ibi bintu ikintu cyose umuntu yabwirwa kitavuye mu ijambo ry'imana niba ubwiwe ikintu akenshi imana nikuvugisha uzamenya ko ari imana ikuvugishije ariko reka hanine kuhatinda ndashaka gusa n'ukomoza kuri ariya magambo yesu yabwiye umusamariya kazi igihe bahuraga noneho ni nk'ikibazo nakwibaza nawe nkikubaza cyangwa se nkibaza na mugenzi wacu watwumva cyane cyane abantu baba mu bihugu byo mu mahanga aho yesu amaze guhura n'uriya mugore w'umusamariya kazi akamusaba amazi yo kunywa ongera usubizeho video ngira ngo irakatitse reka nzane chargeur ya computer gato yo mu rugiye konsi uri kunyumva ariko yego igihe uriya mu Yesu yahuraga n'uriya mugore w'umusamariya kazi yaramubwiye ati urasaba amazi yo kunywa gute ko nta kintu kiduhuza ko jyewe ndi umusamariya kazi wowe ukaba ndi umusamariya kazi wowe ukaba uturuka uvuye harya ni he Yesu yavaga noneho aramusubiza amubwira ati nyamara ibyo uribeshye cyane kuko igihe kiraje ndetse kirasohoye kuko abazaba basenga data ntabwo abantu bazaba bakijya gusengera kuri uriya musozi kuko hariho ahantu bari bamenyereye ko bajya gusengera hari ahantu bari bamenyereye nibaza ko wenda tugerageje kujyanisha n'ibyo dusaba muri bibiliya ahari abantu bari bamenyereye ko ahantu ho gusengera ari hariya bajyaga barira imitsima kuko hari anduwa cyangwa se hari ahantu hazwi cyane yesu yakunze gutangira imitsima ku buryo n'igihe cyageze ngo igikundi cy'abantu bumvise ko anyuze hafi aho ngo bajya kumushakira hahandi bahageze basanga ntahari barakikira kugeza igihe bamugira arangije abaza ati muzanywe n'iki kunshaka ese mu by'ukuri ni urukundo mu nkunda cyangwa ni imitsima mushaka aya magambo ndumva nshaka gusa nk'aho nyajyanisha na bino bintu tubamo ese ni iki kintu giteye abantu kujya gushakira imana kuri uriya musozi kandi twibagirwa yuko ngo igihe kije ndetse gisohoye ngo abazaba basenga data bazaba bamusenga mu kuri no mu mwuka abantu ntibagikeneye kujya gusengera i Yerusalemu cyangwa i Yudaya n'ahandi ahubwo abasenga data by'ukuri ngo bakwiriye kumusengera hehe mu kuri no mu mwuka noneho nkibaza ngo ku ijambo ry'imana itubwira ko imana ari imana ibera hose icyarimwe ni iki gitera abantu kumva ko kugira ngo imana izumve gusenga kwabo
ari uko bagomba kohereza ibyifuzo byabo mu birometero birenze 13,315 ndavuga avordoazo mu rugendo rw'indege niki gitera abantu mu byukuri kugenza gutyo na mahitamo ese nuko batabimenye ko imana nabishobora kubumva nagira ngo abantu duse nabongera kuko urwo rugero utanze cyangwa se ubwo bundi n'ubuhamya nange nagira ngo ngire ikindi kintu gito nakongera kuri urwo buhamya nuko tuzagenda tubibona akenshi bene abo bantu cyane cyane bitwa abahanuzi n'abandi bari mu Rwanda bakunda gutropera banyuze kuri za social media akaba yakubonye nko gukora ko wagiye kuri Facebook ukavuga ijambo ry'Imana akakohereza message kandi akenshi bazakunda gukoresha amagambo akora ku maranga mutima y'abantu akenshi uzabirwa nuko ntabwo bagendera ntibiri mu ijambo ry'Imana ibintu bazakubwira ni ibintu uzumva bigahita bikora amaranga mutima yawe kuburyo kubiresista bizakugora uzirekura ariko noneho niki kintu cyatuma abantu b'Imana tutaba manipile tukamenya igihe cyo ntabwo mvuze ko gufasha cyangwa gutanga amafaranga cyangwa gutanga amadorari n'amayero ari bibi ahubwo ni ryari twamenya ko ibyo duri gutanga cyangwa ibyo abantu bari gukora bigiye ahantu byagombaga kujya ese abantu ndumva ari ibintu byinshi biri kumbyiganira amasinzi buri kubyumva ariko gerageza udukorere akantu kameze nka resume muri izo ngingo mbese Imana ikumugisha karibu akoze uvuze kuri aya magambo y'amabayo ejo nayatekerejeho aramfasha avuga uburyo Yesu ari isoko imari inyota no kuri status yanjye nabyanditse ndavuga ngo amasoko menshi mwisi wagerageza ashobora kuboneka ariko ntabwo yizewe arakama ariko Yesu niwe wenyine riba ridakama mu byukuri ikibitera nge wahanini mbona abantu dufite kamera y'umuntu ibikeneye kumenya ejo hazaza hameze gute ese ubuzima bwanjye ejo bumeze gute nibi byose duhirimbanira by'ubuzima bwo mwisi ubugira ngo ejo habe heza ariko hari ijambo Yesu yavuze ryiza aravuga ngo mujye musaba ibyo kurya by'uyu munsi kuko ejo sahacu ariko iryo banga satani nawe kari twisha tugahora ahubwo twe dutekereza ejo nta muntu uje utekereza none iyo wageze uhita utekereza ejo ariko ijambo ry'Imana ryo rishaka ngo wowe tekereza uyu munsi kuko ejo Imana irahafite nta nubwo zikora ahawe nta nubwo zinibu zabuhare ejo ariko ugasanga bugiye imitima yacu neje kubera rero uko kumukwesha ni ikigero cyo kugaragaza kutizera dufite iyo rero utizera urafuta ariko uwamenye icyo Imana imvuga hejo nkaba mfite umutekano ko ejo hanjye hameze neza abana banjye bameze neza njyewe nzabaho neza nzatera imbere ntazasigara inyuma ese Imana yabivuga mu by'ukuri ni wa muco wa kera w'ubundi wo kuraguza guterekera guhanuza kujya kumenya bamenya ngo mumbwire ibyejo noneho iyo umaze kwinjira mu buzima bwo kutizera icyambere wumva n'aya magambo Imana yavuze utayizeye niba Imana ivuze ngo nzabana nawe kuti nabisomye ariko nibivugwa n'undi muntu akoresheje akanwa nkabyumva n'amatwi ndumva aribwo ndi bubimenye nibwo ndi bubyizeye ariko ijambo ry'Imana ririhagije niba ijambo ry'Imana rivuga ngo nzabana nawe ukizera neza ko iri jambo ryandikishijwe n'Imana itabeshye wakagombye kurigenderaho none wa muhanuzi niyo avuze ati Uwiteka azabana nawe wavuti ya ibi ngibi birashimangira ijambo nasomye muri iki gitabo rivuga ngo Uwiteka azabana nanjye ariko iyo utizeye ko iri jambo ari rizima uba wumva ushaka ibyavuzwe n'umwana w'umuntu kugira ngo wumve ko bigukonsora byuzuza nk'ikivide ufite nyamara ahubwo ku Mana uriya muntu nta nubwo yakagize ntiwakagombye kumva ahubwo wakagombye guhagarara kuri iri ngiri ukarikomera ukumva ko ni ryo rifite agaciro rimaze imyaka n'imyaka ryahinduye ubuzima bw'abantu benshi kandi rifite n'ibihamya ariko iyo utizeye ibyanditswe muri iri jambo uba wumva umuntu kuko ahorana ikivide uba wumva uvuga uti ntihagire undi ubivuga Violette nahanura nambwira ko yabiroze ndi bwemere ko bivuye ku Mana ariko nta cyo cyemeza ko bivuye ku Mana
abantu nabo uzareba isoko isoko za kuvomaho buri gihe ugushaka amazi urakubita ejo mugakubita mugakubita akajyaho kajyaho n'utuntu tw'udutonyanga turagize yarashizemo niko nabantu bamere iyo aziko umuje imbere ushaka kugira icyo akubwira iyo atari umuntu nawe wuzi ubwo umwuka w'Imana bakubwira ati rwose nta kintu Imana yambwiye nibwo azica ubusa nyine mu nka ya robine yashize mu tuzi avuga tereka mubwire arebe Violeta avuga atari mu mahanga buriya ararya aranywa nta kindi kibazo afite ariko nimubwira ngo ibyari bihagurukira urugo rwe areta avuga ati koko nibyo none se ubundi waba ufite urugo ntiyagira ibiruhagurukira ntabwo bishoboka turi mu isi waba ufite abana satani akaba ashyize akaboko ku kandi akumva nta kibazo ntazakurwanya ntabwo bishoboka umuntu rero ntago yabura mu by'ukuri ibyo agenekereza kandi bikaba byanasanisha n'ubuzima bwawe yabikubwira kuko tuzi ko ari byo uzi ukambwira ibintu kandi maze iminsi ifitanye ikibazo koko n'abana cyangwa n'umugabo ukumva nibyo bifite ukuri ukitandukanya cyangwa ntiwongeye kwizera iby'ijambo ry'Imana iyo rero wamenyereye kumva ko ugomba kubeshwa n'amagambo wumvise bavuze ngo Imana yavuze usigara ijambo ry'Imana ritakigira agaciro gakomeye muri wowe ahubwo wumva ushaka guhora umenya ngo Imana yavuze ngiki kandi ubundi muri iri jambo harimo n'ibyagukomeza n'ubwo rugo n'abo bana hari ikintu Imana yagiye ivuga kuri buri kintu cy'ubuzima bwacu nge rero nkabona icyiza dukwiriye kongera kwibuka ko umurimo Yesu yakoze wari wo kutwegereza Imana kandi umuntu ku giti cye ntabwo bigikeneye ntabwo gikeneye umuntu wo kugutwarira ntabwo gikeneye umuntu wo guterura ibitambo ngo akujyane ahubwo ngo byari bikwiriye ko haboneka undi mutambyi ari we Kristo ngo uwera utagomba kubanza kwitambirira ubwe ngo abone natwe kudutambirira ahubwo yatambwe igitambo kimwe gusa Imana iracyemera yumviranyuzwa iyo uhagaze muri Kristo Yesu wumve ngo uri mu butware bw'Imana Imana ikubona nk'umwana wayo ubasha kwivugira icyo ushaka ku Mana imbere y'Imana ngo muri Kristo Yesu duhabwa gukiranuka utarakomeza kuko ndumva ayo magambo uri kuvuga ahari umenya uri buze kuduha inama ariko hari akantu kamwe ashaka kukubaza ubundi mu by'ukuri tugerageze turebe n'ubuzima tubamo tubufite me experience tuzi challenges duhura nazo mu mahanga ubundi ni iki kintu gitera abantu tubi nahangaha kujya gushaka abantu bagomba kutusengera niya ndabyumvise n'inyota ariko nagira ngo niba ushobora kutubonera nk'ingero nk'ebyiri cyangwa eshatu ni iki ese ni ukubura umwanya ese simbizi ese n'ukumva juste gusenga bigoye ese n'uko mu by'ukuri twe tutabishobora ese n'uko yera ko Imana inahigahita haba gerageza mu magambo makeya mu by'ukuri Imana irahaba buriya umuntu akenshi yenda mpere ku buzima bw'abantu bina akenshi ibyo kurya abavuga atenda ndabibona amashuri abana bariga mu by'ukuri bya bibazo by'ibanze by'ubuzima bw'ibanze haba hariho urugero runini byakemutsemo ariko ugasanga umuntu arifuza kumenya ijo bizagenda bite Imana irambwira hiki Imana irantekereza hiki ese ifite imigisha none nk'abantu bari bakijijwe babanye n'Imana bwo abavuga ati ese ubugingo bwanjye Imana irabubona ite ukabayenda wibereye mu bibazo by'intege nke ntukibona umwanya wo gusenga ntukimenya untu ukibona umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana nk'uko bikwiriye cyangwa wenda urana ubona hari kukagira umuntu muri wahora na vide yo kumva akeneye Imana none ukumva ukeneye sekirite ijambo riguha mbese kuba ati muri ejo nahawe ejo nihataraga ejo nta kibazo noneho ariko ukavuga uti swata akaba atenda uwo mwanya wo kujya mu butayu namenyereye kujya mu butayu hano ntabwo ndi bubona ubutayu Imana ntiri bunyumve kubera iki kutaba mu ijambo ry'Imana ngo wibuke ko Imana ibera hose icyarimwe ikireba ari umutima umenetse none ukavuga uti ubwo mu Rwanda nasengaga iminsi ine twiyirije tujya mu butayu nkasengana na Violet ubu nshobora kuba njya mu kazi nkaba namara n'icyumweru ntabonye umwanya wo kwiriza ubusa ibi Imana iranganya ubu Imana yanciriye iteka ubu Imana ntikinyitayo reka nshaka umuntu uyu nihira iminimo mbese ya agape yawe ibirimo umuntu mbese Imana nijya kureba ahantu hari izina ryanjye igisanga hari umuntu wakavarenze
ari umuntu uri aho ngaho wahabereye maso mbese ni mo kwi kugira ngo Imana indebe neza Imana imbwire neza Imana mbese iribona nta hantu nabyishe uko kundi ikindi noneho hari n'ikindi gihe uba ufite ibibazo bitandukanye kuko mu isi kurya no kunywa gusa ntabwo ibyo bibazo harya abantu bafite struggling n'ibindi bibazo bindi akakumva akeneye amasengesho akeneye noneho kugira ngo avuge anahamagara umuntu umufashe dusengane ariko akavuga turiya muntu namubonye kuri YouTube ahanura aravuga ibiki bampaye nimero ye uri ararizamura biterigerayo ni bya bintu tukigarukaho Imana yagiye ipfa n'Abisirayeli kwiringira andi maboko kwiringira izindi mbaraga kutizera Imana ngo wumve ku bwawe wihagije kuba wabwira Imana erega niyuje maze na Yesu yavuze ati mwese abarushye nimuze nibyo byaha byawe bizana nta kintu Imana ifata ngo ubwo tugiye ntungera imbere bimeze ubusho no kuza ubuti rero gihe nje imbere yawe ndi umunyabyaha ndabyemera kuri A kugera kuri Z ariko icyo nshaka ni ubuntu bwawe ntabwo wibuka se wa munye wa mukoresha koro wagiye gusengana n'umufarisayo mufarisayo kurita kugatuza tugenda gushima Imana ko ntari umunyabyaha muri undi ngo aravuga ati sinkure no kura mu maso yawe Imana nanje mugira neza icyo ni kigero cyakatweretse ko ku Imana Imana ireba umutima ariko ngiye ngo ni impamvu abantu bajya hariya hariho uburyo bubiri ubwe kumva atabasha swati yenda avuga ati ndabiza abantu iyo basenga baba bameze neza erega bazi ko ubuzima bwo mu Mana bubayeho neza ubuzima bwo mu Mana bufite amahoro ubuzima bwo mu Mana bufite umutekano ariko wenda ntabishobora ati reka nshaka undi muntu cyangwa icya kabiri guhora wumva inyigisho z'abari abahanura bagira bate ubwoba bavuga ati ibintu none ugasigara ko turashize reka nshaka umuntu wo kujya nsengera Imana yavuze ko igiye gukora ibi bavuze ngo igiye gukora ibi ujya kubona ukabona umuntu agiye kuri YouTube aravuga ati Imana irambwiye ngo abari mu mahanga mugize mu cyumba akabati karabaye ndapfuye no kwishakira umuntu mu by'ukuri hari uburyo bubiri hari ubuzima bwo kuba wumva hari vide yo gushaka Imana ufite ako kumva nanone ntabwo kubera kutagira ijambo ry'Imana ntabwo wumva ko wowe ubwawe ushobora kujya imbere Imana mu rukundo ubwa kabiri no kuba ibyo ugenda wumva utabisanisha n'ijambo ry'Imana ngo urebe ko ari ukuri mu by'ukuri ugahindukira ukumva iby'abandi bavuga n'ibyo bizera mu YouTube n'ibyo nyigisho nizo ibipfuye byose ntubivangure ngo ubivanguze ijambo ry'Imana warangiza rero ba bantu babivuze kuko uba wumva wizeye ko ari bo iyo ugize amahirwe ukabona akanimero ke uba wumva ari bo kwitwarire ku Mana twegereza ku musozo hari amagambo amwe aba muri Yesaya igice cya mbere umurongo wa gatatu nahoze ndi kuyatekerezaho aravuga ngo inka imenya nyirayo indogobe imenya urugo rwa shebuja abisirayeli bo ntibabizi ubwoko bwanjye ntibubyitaho aya magambo ari kuyatekereza wenda nanjye nkore komantere ntoya ngo ubwoko bwanjye bw'abisirayeli murabizi byo sinakubwira mbisubiramo wana bivuze utange ubwoko bw'abisirayeli nuko Imana yitoranirije ariko nge mbubo iyo fashe nde ubwoko bw'abisirayeli nk'igitabo kibumbuye Imana yadushyize imbere kugira ngo twigire uko urugendo rw'abantu b'Imana tugomba kurugenda mu by'ukuri Imana yabadushyiriyeho ni nk'ifashanyigisho mu by'ukuri kuko ntabwo wafata ubwoko bw'abisirayeli ngo uvuge ngo ntaho dufite ahantu duhure kuko ni igitabo kiri imbere yanjye nkwiriye kwigiraho uburyo ngomba kubana n'Imana kandi mu buryo bw'umwihariko aravuga ngo inka imenya nyirayo n'indogo bikamenya urugo rwa shebuja ngo abisirayeli bo ntibabizi ngo ubwoko bwanjye ntibubyitayeho iri jambo nze kurisoma sanga nshaka kuvuga ngo ntibabizi ntabwo ari ukutabimenya ko kutagira ubwenge ahubwo nuko batabyitayeho banze kubimenya no kubisobanukirwa ni ukuvuga ngo bo bakoze iki bakoze ihitamo bijyana rero muri ya magambo avuga ngo abantu b'iki gihe basigaye bashakisha kumva ibintu biryoheye amatwi yabo kandi ikintu cyose kiryohera siko cyose ari cyiza turabizi ko abantu bafite ibiryo barwanya ibintu by'isukari bashaka ibidafite isukari nyinshi mu by'ukuri ibintu byose biryohera cyangwa se byera byose samata abwoko bw'Imana rero ngo bwagize iki bwagize kwihitiramo izindi nzira ntekereza ko wenda ngewe akakomatire gato nakoraho nuko abantu b'Imana banze kumenya Imana barayihakanye bihitiramo kwiyorohereza inzira kandi noneho muri kwa kwanga kuyihitamo ariko stiri nk'uko uri kubivuga barayikeneye niwo kuvuga ngo simbyitayeho ariko kandi ndagukeneye Mana
atuka reka twegereza umusozo udufashe utugira inama tugira inama cyangwa se n'abatwumva badukurikiye n'abazumva ya magambo y'Imana tubagira inama mu byukuri ese mu byukuri Imana twizeye si Imana ibasha kubera hose cyarimwe ese iyo mana umuntu ayegereye ntabwo Imana yamwumva nicyo umuntu yakora noneho kugira ngo yumve kandi mu byukuri ikintu cyanambabaje natugaratse kuri wa mutwa magambo tuvuga ngo ubwoko bwacu bwanjye bwako bw'Imana burimbuwe buzize kutamenya nuko muri ibyo byose abantu b'Imana bagiye bagwa mu buriganya wera tubishyira no mu buzima busanzwe uhatakarije umutungo wawe kubusa kuko nta nyungu biri bukuzanire ayo mayero ya amayero ya cyangwa amadorari no yatanga ese mu byukuri abone umusaruro nkuko wari ubutegereje ese mu byukuri niba iyo ufite intege nkeya utege n'iki kintu keneye ko Imana ikuvugaho niba ufite intege nkeya ko ibintu byose Imana yabiduhaye mu ijambo ry'Imana byose byose ubutunzi bwose tububitse maha ngaha mu byukuri rero navuga ngo tugarutse kuri ya magambo yacu niki abantu b'Imana bakwiriye gukora kugira ngo